Yes, twongeye kubasuhuza, tunabaha ikaze, tunabashimira mwebwe mudahwema kudukurikira gatanu ku kandi kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube, tugenda tubagezaho amakuru aba agiye atandukanye, amakuru aba yizewe, amakuru aba atariho ivumbi, aba avugwa haba hano mu Rwanda iwacu ndetse no hanze y'u Rwanda mu mahanga. Ni amakuru aba yizewe, ni amakuru aba atariho ivumbi dukura ku binyamakuru bisanzwe bikorera hano mu Rwanda iwacu, ndavuga nka Mama Rwagasabo, igihe.com, Kigali Today ndetse n'ibindi byinshi muzi bigenda bisohora inkuru zigiye zitandukanye zo zivugwa hano mu Rwanda iwacu hirya no hino mu buryo bwanditswe cyangwa se mu buryo bw'inyandiko. Niyo mpamvu natwe dukora uko dushoboye kose izo nkuru tukazibakorera neza kugira ngo tuzibagezeho mu buryo bw'amashusho cyangwa se mu buryo bwa video, by'umwihariko mwebwe mwatanze subscribe kuri muyoboro wacu ndetse namwe mwese mudahwema gukoresha urubuga rwa YouTube. Niyo mpamvu rero igihe wakanze subscribe uzahora uri update ku makuru aba agiye atandukanye, amakuru aba avuga mu Rwanda hano iwacu ndetse n'ahandi hose, amakuru aba ajya mbere aba yizewe gatanu ku kandi. Alright, rero twihuse rero nk'uko mwabibonye kuri cover y'iyi video, ni inkuru navuga ko ari inkuru ibabaje, ni inkuru idashimishije Abanyarwanda bose muri rusange, by'umwihariko abafana cyangwa se abakunda uyu muhanzi cyangwa se uyu umusitari nyarwanda uzwi ku izina rya The Ben. Ni nyuma yaho yuko ku munsi w'ejo, umunsi wo kuwa gatandatu, yaserukije abantu, yabashimishije cyane, abafana bamweretse urukundo aho yari ari guperforminga hariya muri BK Arena, aho hari mu birori cyangwa se hari mu gikorwa cya Giant of Africa, niho The Ben yahawe umwanya kugira ngo abashe kuba yaperforminga, niho abafana bamweretse urukundo cyane ndetse nawe akabasusurutsa mu buryo bushimishije cyane. Rero ni inkuru ibabaje nyuma yaho, aho ari ifoto tubonye, aho ari ifoto iri gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye nk'uko mubibona hano, niyo mpamvu twabashije kugira ngo mubashe kuba mwayireba, mubashe kuba mwakwizera neza ko ari ibintu bya nyabyo. Rero ni ifoto iri gukwirakwira iri kuvuga ko uyu The Ben akoze impanuka ndetse akaba ahise ajyanwa no mu bitaro, akaba ari kwitabwaho n'ibitaro, ndetse amakuru yatanzwe n'ibitaro arwariyemo bavuze ko atarembye cyane cyangwa se nta kibazo gikomeye afite, ko abantu cyangwa se by'umwihariko abakunzi be bagomba gutuza ntibagire ikibazo, ko araza kuba yamera neza. Nk'uko mubibona rero ni impanuka bivuga ko ibereye hariya mu mujyi wa Kigali, aho agonganye n'indi modoka, bivuga ko imodoka imugonze ari uko umushoferi wari uyitwaye yari yarangaye, ibyo ni byo polisi yagiye itangaza, ariko icyo dushaka kubabwira ni uko nubwo ari mu bitaro, nk'uko ibitaro byabitangaje cyangwa se nk'uko twari tumaze no kubabwira, byatangaje ko nta kibazo gikomeye cyane afite usibye ibikomere bidakabije afite, ndetse ko araza kuba yamera neza agahita anasezererwa akava mu bitaro. Rero ni inkuru twaba tubazaniye cyangwa se ni inkuru yaciye ku mbuga zigiye zitandukanye, by'umwihariko ndavuga ku rukuta rwa Instagram, abakunda kumukurikirana uyu The Ben mwabibonye ni ifoto yacishijweho aho baba bari gusaba inkunga kugira ngo abafana be mubashe kuba mwamuhereza cyangwa se mubashe kuba mwamuha inkunga y'isengesho kugira ngo muze kuba mwamusabira akomeze kumera neza cyangwa se akomeze kugubwa neza, akomeze kumera neza cyane. Rero ni inkuru ishimishije cyane kuba yakora impanuka ikomeye kuriya nk'uko mwabibonye, ni impanuka twavuga ko ari impanuka ikomeye, kuko kuvuga ngo yagonganye n'imodoka ntagire ikibazo gikomeye agira ni ibintu by'itangaza, aho bari no kubishimira Imana cyane. Rero turagushimira twaba twabanye, ni inkuru twaba tukuzaniye kugira ngo ubashe kuba wamenya ibijya mbere, nta kindi tugusaba ni ugukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'amakuru aba agiye atandukanye tugenda tubagezaho umunsi ku wundi kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube. Ciao ciao, nta kindi twavuga usibye kubabwira ngo mukomeze kugira ibihe byiza kandi Imana ikomeze kubana namwe.